uzi ikintu gitumye numva ko ashaka gukizwa nuko byonyine no kuvuga mu kanwa kanjye ngo ibyo ndi indaya birambangamira birakubangamira. birambangamira cyane numva nanarira nuko mbura uko mbigenza ariko ubundi birambangamira pe ntabwo rero ikintu ntabasha kuba nakwisanzura nk'urugero nk'ukuri umunyamakuru ngo mbe nakubwira ati wanyamamarije aka gakorwa kanjye ndi gukora kakabona abakiriya nkaba ntatinyuka no kubikubwira nubu aka kanya ndi kubikubwira ndumva isoni zanyishe niyo mpamvu ushaka kubivamo nkakizwa nk'umugore umugabo we yaba yarafashe amafaranga yiwe akayanzanira namusaba imbabazi kuko ni ukumusenyera namusenyeye nkasaba imbabazi abayobozi ari ab'umutekano ari umudugudu ari n'inzego z'ubuyobozi zo hejuru nkazisaba imbabazi kuko nakoreye muri iki gihugu ibintu bitemewe kuko nari ndimo nkora ibintu biteza umutekano muke urabizi ko uhungabanyije umutekano ndabizi nubwo nawuhungabanyije mu ibanga ariko narawuhungabanyije hari uwo twaryamanaga yatinda gusanga umugore akagenda barwana urumva rero narawuhungabanyije hano ubwo ntabwo waba bamuhaye keya ngo umwiteho abone ko umwitayeho umugabo ngo aguce inyuma buriya natwe tujye dukomeye urusyo dukome n'ingasire ntabwo umugabo yajya gusambana nta kintu yabuze. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Muraho neza abandi mwiriwe ndabasuje mwese aho muri hagiye hatandukanye uri mu Rwanda uri hanze y'u Rwanda aho uri hose hawe ikaze umva uri mu Rwikinyarwanda udukurikiranye cyane cyane shimire by'umwihariko abarundi badukurikirana abakongomani badukurikirana bakunze kubitubwira abantu bari muri Uganda badukurikirana abumva uri mu Rwikinyarwanda mwese n'abari muri Tanzania n'abandi bari ahantu hose hagiye hatandukanye batari abanyarwanda ariko umva uri mu Rwikinyarwanda uyu munsi namwe ndabasuje mwumve ko muri abantu b'agaciro gakomeye cyane kuba muri kutwumva ni ibintu byiza cyane Imana ibahe umugisha namwe banyarwanda abanyarwanda kazi namwe mwese ndabasuhuje by'umwihariko mbibutse ko turi mu minsi ikomeye yo gukomeza gukumira icyorezo cya coronavirus ni nayo mpamvu uyu munsi gahunda ari guma mu rugo kugira ngo tukomeze kunoza buno buryo kugira ngo turinde ubuzima bwacu ariko turinde n'ubw'abagenzi bacu mukarabe isabune n'amazi meza ibintu bigende neza cyane kandi mwibuke kwambara agapfukamunwa aho uri hose kugira ngo tukomeze gukumira ikwirakwira rya kino cyorezo cya corona virus. Mu minsi yashize hari inkuru twize gukora itumba ku mama wibanze kuri kino kiganiro yavugaga no magambo akurikira. Nitwa Mahoro Sophie. Sophie yo kumyaka ingahungu. 24. 24. Nawe ukora umugabo burara. Cyane waranyishe. Umaze mu gihe kingana gute? Imyaka 5. Mana nyagasane gye ikintu nifuza. Mwatuvuganira no kuri ku Imana umubyeyi president wacu akareba ikintu yabigenza pe. Abantu turi kwibana tudafite abagabo turakomerewe birenze. Naho murimo muvuga ngo abantu ntibasoke ariko umuntu uri munza arimo araganira n'umugabo wiwe. Wenda akanavuga ati sheri hangane mukanye cyorezo kiraje kirangire. Noneho twebwe uratangira kuganira n'umwana, umwana akaba araturitse ararize kubera inzara. Nawe ukarira. Ubwo se urumva ibyo bintu koko Mana nimudufashe rwose pe. Tukimara kuganira nawe hagiye havuga ibintu byinshi cyane bye bitandukanye habari comment haba uburyo kivirira giye kurakwizana giye atandukanye maze hadateye kabiri afata umwanzuro wo kugira ngo aze yongere avuge ibintu bigiye bitandukanye nabwo yavuze mu kiganiro twagiranye asobanura ko ibyo byose byari kumubeshyira kwari kugira ngo bamusebye ngire ngo nimugishye araye asobanura mu buryo butandukanye aho yemezaga ko avuga ko afite n'umugabo afite n'umuryango ariko adakora umwuga w'uburaya nkuko yari yabashije kubivuga mu kiganiro cya mbere. Ibyo ngibyo bikimara kurangira ntabwo byatinze cyane nanone haje kuza imfashanyo iturutse ku muntu umwe yavuze ati mungene mushyirire bari abavandimwe nabo babashe kugerwaho n'ino mfashanyo cyari ikintu cyiza cyane cyari gikomeye kandi cyo kugira ngo babafashe mu buryo bugiye butandukanye. Tukimara kuhagera nibwo yatwaganiriye mu kiganiro nacyo yavuze yeruye maze avuga muri aya magambo. Haleluya. Nimumara kugenda ndajya mu nzu celebre nkore siporo ntembagare sinzi uburyo ndi bubashimiremo ariko uwiteka uwiteka urakoze uno muntu muhumugisha arakoze rwose ndayikunda cyane kuko ukurikiza amategeko 10 yayo na ndayica amategeko yica kurusha andi nayo nuko samba utunzwe n'iki ukora iki imibereho yawe ni iyi nkora umwuga w'uburaya riri nanone urabivuze
yemeye ko nanone akora uyu mwuga w'uburaya ariko abisobanura mu buryo burambuye. Uyu munsi hari ikiganiro ngira ngo muri kubura kuri kamera zacu, murabona nta kibazo afite, yaricaye ameze neza, yifuje ko twagirana ikiganiro. Yambwiye ati nshaka ko hari ikiganiro ntanga, nkuko nanyuze kuri chano yawe mu biganiro bijye bitandukanye, abantu bakamenya batari banzi niki, bakamenya mu buryo butari bwiza, mu buryo nzagize ku munsi hari ikintu kiri ku mutima wanjye, n'ubu sindamenya ngo niki, ariko arahari kugira ngo tumwakire, yivugire, avuge icyo ashaka kumvikanisha. Ariko mbasabe aho muri musangize ibitekerezo mu kandi like ku bintu byacu, kandi mukomeze kudukigikira. Mu by'ukuri bino biganiro tubikora kugira ngo bigire akamaro sosiyete, ntabwo tubikora kugira ngo bisenye sosiyete. Niyo mpamvu tugomba gushyigikira na gusangira ibitekerezo. Umuntu ashobora kuvuga ikintu wumva kitajyanye n'ibyo ushaka kumva wowe, ariko si byiza ko wamutuka, ahubwo byiza ko wamusangiza igitekerezo kugira ngo dukomeze kugenda dufashikanya kubaka sosiyete. Ni Mpanuro TV, kora subscribe kandi Imana iguhe umugisha kugira ngo dukomeze kugenda tujyana umunsi ku munsi. Yes, reka twishime ko turi kumwe nawe, rero tugize amahirwe, reka tutangire tukwakira. Yenda nubwo menshi cyane bakuza, ariko najya mu ntoki tutangiye twibwira amazina yawe kugira ngo n'abantu batukurikiye kano kanya bamenye ari nde tugiye kuganira. Nitwa Mahoro Sofia, ariko ufite n'utundi tuzina. Utuhe? Iyi Mama John ya na Mama Kevin. Mama Kevin. Ubu ngubu aryama kugira ngo tutangiye tuganira, bavuze ryari kugira ngo kino kiganiro kize gusobanuka, ariko umuntu azi buri kimwe cyose. 1994. 1994. Ufite imyaka 20? Nitandatu. Okay. Wavukiye hehe? Navukiye muri Nyaruguru. Ngena ni kenshi cyane haciyemo, cyangwa ni inshuro ya kane ugiye kugaragara kuri kamera zacu. Hari ikiganiro cya mbere twakoze tuzari tumba, hari ikindi cya kabiri wakoze uvuga ku byabaye, hari n'ikindi cy'ejo bundi ngira ngo cya vuba kibaye, ubwo twasaga kubasura hano mu rugo hamwe n'abari abagenzi bawe. Mu bana ubundi nyirizina Sofia uvutse muri shiri kwa bitubwiye, ariko tubwire ubuzima bwe muri make, uvuka ubuzima usanze bumeze gute? Navutse maze kugira nk'imyaka 16 n'umunani gutyo. Nari mfite mama wenyine nawe abari arapfuye. Maze gupfa narigaga mu wa gatandatu primaire, mba ntwaye inda. Maze gutwara inda kuko nabaga kwa data wacu. Data wacu nyine akandeba nabi, bakasigana, bakambwira nabi cyane. Ndangije ndahava ndagenda, nibwo naje kumenya Butare. Ariko namenye Butare hari umwana wanjye w'ishuti wo mu muryango wakoraga ngahantu inahanga bitaga icyarwa. Niwe wambwiye ati wowe waje nkajya kugushakira 18 aho waje nkajya kugushakira akazi, ukavaho kwa Sonya kubona bagiye kukwica nabi. Nari narabaye nabi cyane pe. Nabo banambonye barayoberwa, baravuga ati nta muntu upfa. Nuko ndazaje kushakira akazi, akazi ndanakabona, ariko kugakora birananira kora nari ntwite. Ikigero gitwite uragute ndasura muze ndamuze umupolisi. Umupolisi kujya kumurega se kwa guhohote, urumva ni ihohotera? Hari imbere ntago nari mbizi, ntago nari mbisobanukiwe neza, kandi kuko nta n'abantu banafashaga nari ifite. Urumva na mama nta data wanyitagaho nari ifite ngo nabyiteho. Ubwo urumva nyine naho nyine byagiye bipfira. Nuko ngiye gukora akazi karananira kananiye nyine, kuko nari ntwite, basabaga ibyo mbatekera ngiye narabihuzwe ntabirya kananiye. Rero nibwo naje kugenda, maze kugenda njya mu rugo. Ngiye mu rugo hashize iminsi ngaruka gusura wa mukobwa aho yarari, yambwiraga yuko akora akazi ngo ahantu ngo muri alimentation. Nuko agenda njya kumusura, ngiye kumusura nkasanga umuntu w'umupapa ariwe bosi wiwe. Arangije aramubaza ngo nduwa hehe, amubaza nyine ibintu byinshi, arangije nyine ndamwibwira nyine, maze kumwibwira ngo ate se ntawaguha akazi? Ndikiriza kuko ko numvaga kuko ntabyo guteka birimo ari ukwakira abantu nzagashobora. Nako kaza kunanira kuko inda yaserereza cyane, nkumva nahora niryamiye kananiye. Rero bosi waho nyine tukajya dusambana. Tukajya dusambana i Butare, tukajya dusambana. Nyuma yo gusambana aza no kujyaho noneho akajya asohokana, biza kurangira noneho rero mbaye indaya.
hari abantu bumvise bwa mbere rwose mpakana ubaya pe oyi bwa mbere tuganira byo warabye ubwa mbere nabwe byemeye bwa kabiri ndabihakana tubikuye bwa mbere byagenze ubwite kugira ngo byemere se kibazo cyari kiye kugira ngo tuganire mu cyari kigano gisanzwe kugira ngo bwe n'ubwa mbere oruna uvuye kwitangaza makuru ubundi warize ibiri kuvuga cyagiye ngewe rwari ubwa mbere nari mvuganye n'abanyamakuru ariko bitewe n'akababaro nari nifitiye kiriya nzara ya corona ngewe naravuze nyine numva nta kibazo ariko nyuma nyine nje kubireba mbona hari ikibazo ndavuga ati koko mugabo buraye barabimbwiye baranabinyeretse ku matelefone arangije ahantu ndavuga ati se umugabo buraya kuko ari umwuga utari mwiza atereka nzajye kwivuguruza nibwo naguhamagaraga ndakubwira ngo ndashaka kwivuguruza ko ndabanza asaba imbabazi k'abantu nababeshye bambabariri nuko mbasabye imbabazi bambabariye ko nabeshye hamwe navugishije ukuri kandi ndabeshya ngo sindindaya umva habayeho ninde muntu akwemeje kuko tuvuge n'urugero urashaka tubwira ati mfite n'umugabo none kano kandi ngo tukurikije nta mugabo ufite nta mugabo ufite ngo umugabo buraya ahubwo nyine ni umuntu gutya w'ishuti yambwiye ngo susoba bira bintu ntago ari byiza wakoze tumva tuzajye kwivuguruza bira bintu wakoze ntago ari byiza ntago biguhesheje icyubahiro niko kuguhamagara rero ngo nivuguruze ndarambwije kuri wowe ko nyine numvaga ko ninkubwiza ukuri utari bwemera ko nivuguruza yego nuko arabikubwira arabimbwira maze kwimbwira nibwo naguhamagaye ngeze imana mbonuraje nyine ndivuguruza ariko pe mbasabye imbabazi abantu bari kunyumva nkora umwuga w'uburaya ariko kuvuga mu kanwa kanjye mana ikintu kiremereye cyane numva ari ibintu bindya mu mutwe kuko nago giye nago bishimishije mfite nk'ikintu nkora ngewe mana nyagasani hoya ntago nakongera gukora bira bintu nago mbikora ariko mbikunze pe no kugira ngo nirengere ndengere n'abo bana ariko ntago rwose mbikunda ni nayo mpamvu buriya hamwe naraguhakaniraga ahandi nkemera nkaza gushiduka neme ariko ntago uruko mbikunze umugabo buraya ikintu na leta ari leta idakunze urumva ni ikibazo gikomeye cyane yenda uyu munsi umuntu ashobora kuvuga ati yenda nanone ejo uzongera ufata ikindi kiganiro uzubihakane cyangwa se wongere ugire gute ubundi nagira ngo yenda twumvikanishe ku ruhande rumwe wowe ubwawe uri umuntu mukuru yenda uzi icyo ushaka uzi icyo utekereza ubundi kubera iki wahisemo kubaza muri uno mwuga aho kugira ngo ujye mu bindi bikorwa yenda bitagutera ipfunwe nk'uko bintu gutera ipfunwe ubwo urumva nyuma yo gukora akazi kakananira nkaza kujya asambana na bosi yaje kujyaho none nkodeshereza ahantu nyine ku ruhande nkajya mpaba ngese nkahe hamwe n'abakozi nyuma yo kujya ntaho ngaho rero nyine abantu nyine nava ku kazi bakamvugisha bakambwira ati tuze tugusure se ati nta kibazo nkabanze nyine ko ari ukusura nta bindi birenze bikaza kurangira turyamanye bampaye n'amafaranga menshi biza kurangira ndarutse ariko ayo mafaranga bampaga nkararuka nkajya mu buraya ayako bwanjye ntabwo yashimishije numva byarutwa no kurya duke n'umutima mwiza njya ndeba abantu bari kumwe n'abagabo babo ukuntu baba banezerewe nkavuga ati mwana kuko wanjijije ikintu uko ndi mubi mfite isura ikanga abantu nkumva ndababaye nkavuga ati mana nange uzampa umugabo cyangwa uzampa icyo nikorera uyu munsi se wowe tuvuge hari ibintu runaka umuntu ashobora gukora yenda biba bitandukanye bitewe n'uko ari byo bishobora kuba byamuhereza imibereho nkawe ubwawe nk'iyo utekereje byanga bikundana amafaranga winjiza ujya uyakoresha iki kugira ngo uvuge ati nayakoresha mve muri bino bintu n'ubwo yenda ntabikunze ujye mu bintu bikunze akoresheje amafaranga wakuye muri ibyo bintu uko turabizi byanga bikundana amafaranga yinjira uraza kutubwira aho icyo uteganya kuri ayo mafaranga runaka ayo mafaranga nakoreye amafaranga nakoreye urumva nari umuntu utangiye guhanga ubuzima hamwe nayaguze akamatera ko kuryamaho andi ifite umwana wiga ndamurihirira andi nayo nyine nkayagura utwenda two kwambara ngo se neza andi utundi dukya nka twizigamira ariko muri iyi korona naraturiye pe uwo wanankubitira bitanu kubera yuko narayariye ndayamara nuko gusa byaje kugeraho imana igakoresha umwana w'imana akaduha ibiryo urabira biryo wazanye ejo bundi nabuze ukuntu mbishimira narayebye gukoma amashyi ndeba kubyina mbona naba ndimo mbasakuriza ndi kubyina ariko njyewe ubwanjye narashimiye mu mutima ndanezerwa cyane imana izamuha umugisha uriya muntu
ndacyamushimye maze njya kudaha umuceri ngo nteke nkavuga ngo Imana igumugisha aho uri hose najya kudaha kawunga nkavuga ati wera we murebe koko nkumva ndishimye nanezerewe bira biryo byaranejeje rwose kuba umuntu yarakurikiye kari aka video ka mbere akavuga ati reka sfashe bano bantu nanjye nkazamo kandi noneho hari naho nagezeje nka nivuguruza nkabihakana ariko akavuga ati nubwo yivuguruje akabihakana reka nawazemo no kuri ahari ndamushimiye kandi umve ko mushimiye uje urumva waciye bugufi wemeye icyo nakemeye nose tuvuge Sophie wowe kurwana ntabavandimwe wugira mwavuganye mfite musaza wanjye umwe ariko nawe ntagaba mu Rwanda nubwo ngo niwe usigaye mu Rwanda njye njyenyine ubuse ni mujye muvugana ntabwo tujya tuvugana sinzi nimba nanakiriho gusa numva ngo aba mu mahanga ariko ntabwo tuvugana nimba nimba navuganye muri babiri uyu munsi rero uri hano Butare tuvuge ese ingaruka bino bintu uno mwuga ukora niba nabitunzwe niba bita akazi ukora wahisemo gukora wowe ku bwawe nize ingaruka byagiye bikugiraho ndashimira Imana bwa mbere ko nta ntigeze mpandurira sida kandi byari ngombwa ko ngomba kuhandurira sida kuko ibyo nakoraga byagombaga kunyanduza iyo sida ariko Imana yampagaze ihabwe icyubahiro ariko nagiye mpahurira n'ibibazo byinshi nkajya gusambana n'umuntu akayanyima kananyambura n'udukweto twiza nagiye nambaye nkataha nambaye ibirenge najya ngiye kumureba namfite ishakoshi nziza yamara gukora ibyo akora nkaho yanyishyuye akayinyambura nagiye nkuramo ibintu by'ibikomere cyane byinshi cyane nigeze no kujya kuryamana n'umuntu tugiye kuryamana arangije akura mu paradise ngiye kubwange numva yuko nyine anteye n'inda anteye n'iyo sida ariko biza kurangira ndatahanda nta n'umuti nanyweye n'umwe n'Imana yandinze nyuma rero njya kujya nipimisha nyine sanga ntabwo nanduye mbishimira Imana yenda ni byinshi cyane umaze gusobanura ariko byanga bikunda ni cya cyagutsinze ubundi ku ruhande rwawe ku mutima urumva umeze gute ku mutima wawe hariho iki kano kandi tukwani rero umutima wanjye afite hipfunwe pe urabona nakoraga umwuga w'uburara nihishe ntabwo ari bihande sejya ku muhanda gutega oya naranyonyombaga nkagenda nihishe ariko ubu noneho reba noneho buraha bwagiye kumugaragara siko no gusohoka mu rugo ngo njye ku muhanda mba numva ari isoni mba numva afite isoni k'abantu barimo bandeba ko ndi indaya kandi narabikoraga nihishe ahubwo ngiye ku bwanjye ikintu mba numva pe umuntu ukijijwe yankorera yasengera ndashaka gukizwa ibintu umuntu akora biteye ipfunwe ukaba utajya hariya kuri radio ngo bivuge ukumva bifite ipfunwe ukaba atari ikiganiro waganiriza mugenzi wawe wumva ari ibintu biteye isoni ibintu biguteye isoni ukumva ko utakiganiriza buri muntu wese kuko ari akazi keza kuko ni akazi kabi ngenda kuri ko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ngenda umva nakizwa nkabona nk'umuntu akasengera agiye nkatura ibyaha byanjye nkatura ibyaha byanjye nkakubita hasi rwose ibyaha byanjye akasengera rwose akasabira Imana imbabazi kuko uyu mwuga ntabwo nejeje abakozi b'Imana kuba kure nanatangana nimero yanjye ya telefoni umuntu akasengera akambwira ati iherero ujye mu cyumba ukinga cyangwa nkaho yambwira najya najyaho ati dusenge Imana ntabwo kusengera ari ukuba mwegeranye gutya nubaka kanya umuntu yasengera bikagenda neza bisaba kwizera nimero rero yitanga uko byawe 0 7 8 36 300 28 ndifuza ko umuntu wabona nimero yanjye yasengera urashaka abakozi b'Imana ndatabaje ikindi kibazo tuvuge dukurikirwa n'abantu benshi cyane abo dukurikirwa n'abo bakozi b'Imana bonyine harimo n'abandi bera mu buzima bwabo bwihariye bwite nk'umuntu ashobora kuguhamagara akakubwira ati njyewe kano kanya ndashaka kugukoresha akaguha amafaranga ukanyemera ibyo bibazo by'umubiri by'irari ry'umubiri aho ngabo bo niba guhamagara uzabasha kubirwanya gute kuko byanga bikonesha kutanze nimero ariko abantu nabo bakazahamagara kuko dukurikirwa n'abantu benshi bagiye batandukanye nzababwiza ukuri nzababwira ati genda ndashaka kubivamo nkakizwa nzababwiza ukuri pe ntabwo nzababeshya nzababwira ati ibyo wumvise navutse hari aha ruguru n'ubundi nibyo nkitekereza yego ntabwo bivuze yuko ako kanya umuntu yasenga ngo uhite
uva mu cyaha ariko gahoro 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 kuko naba afite abantu banyitayeho barimo basengera gahoro gahoro Imana igenda icinzira nkuko Imana yanacinzira nizo telefone ntizimpamagare zisubiza mu buyobe zimpamagare nkamagarwa n'inziza zisengera zimpumuriza izo telefone uri gukeka ntizinampamagare buri Imana niyo byose nishoboye kuba ngejeje amasaha maze imyaka itanu mu buraya nihisha hisha nihisha abantu babizi n'abatumye batabizi barase mu gipanga rwa rero yahabaga babaga babizi nabo twabukoranaga ubwo buraya nibo babaga babizi nihisha hisha nihisha hisha nkaba nta ndwara nimwe nakuyemo kandi cha ku bantu kuko ndi munini bakavuga ati uri umuntu ni ibinini byamwishye ariko nkaba nta ndwara nimwe nakuyemo ntabwo ari uko ngiyewe fite ubushobozi nuko ari ikintu Imana yamvuzeho niyo mpamvu ntabaje rero mu sengere murasho kuna yenda wambaye gutya akavuga ati noneho uyu muntu no mama niki byose ariko se ku ruhande rwawe we uyu munsi niki kintu gituma wumva cyaka gukizwa burundu kuba ati ndashaka gukizwa ndashaka kwatura ndashaka umuntu mushyashya mu mibereho yanje nanjye nkaba umuntu nkaba umubyeyi ubereye urwanda wo kugira ngo mbe mu bantu bahigwa na leta ko bakora ibintu leta idashaka uzi ikintu gitumye numva ko ashaka gukizwa nuko byonyine no kuvuga mu kanwa kanje ngo ndindaye birambangamira birambangamira cyane numva nanarira nuko mbura uko mbigenza ariko ubundi birambangamira pe ntabwo rero ikintu ntabasha kuba nakwisanzura nk'urugero nk'ukuri umunyamakuru ngo mbe nakubwira ati wanyamamarije aka gakorwa kanje ndi gukora kakabona abakiriya aba ntatinyuka no kubikubwira no bakakanya ndi kubikubwira ndumva isoni zanyishye niyo mpamvu ushaka kubivamo nkakizwe se abana bawe tuvuge ni bakuru harimo se ababa babizi ibyo ngibyo ukora harimo n'iki gutyo haraba babizi cyangwa babikubaza aho babikubaza oya ariko nimba nibacyari batoya ntago baraba bakuru niba batanabiza ariko bazabimenya byanga bikundo bakakanya ntabonye amasengesho ngo ibi bintu mbivemo urumva wa mwana azakura bisangamo kandi byanga bikunda niba sazajya abona nambaye ngiye cyangwa umuntu yinjiye iwanjye yihishe ataza kumugaragara urumva umwana atazabikeka cyangwa abandi batazabimubwira uyu munsi mukuru kuba yenda ufite inzara tuvuge n'urugero amafaranga turabizi ni ikintu gishuka abantu benshi cyane ushobora kuva nk'ahangaha tuvuge bikumvikana umugabo akaguhamagara na musanzwe munazanye kuri izo gahunda kuko baranahari byanga bikunda bakaguhamagara akavuga ati Sofia ngiyewe mfite yenda ayo mafaranga menshi cyane sinzi umubare wayo byaterwe na nayawe runaka wakira bakavuga ati mfite amafaranga ndagushaka muri buno buryo musanzwe muhuramo urabigenza gute kandi ushonje nta kindi kintu cyo kurya ufite uraza kubigenza gute ubungubu ntabwo byemerewe ko umuntu abonana n'undi kubera ino ndwara ntabwo nabyemera kubera ko ashobora no kubyemera ya ndwara yazana ya ndwara nka korona yarateye mu bihugu byose akanzanira ya ndwara nkakurikira wenda nk'uko ubivuze ko shonje cyangwa ayo mafaranga ndanayakeneye nkayakurikira ariko bikarangira ntanayariye wigize wiga nize amashuri make cyane atandatu ari nayo nayo mu gatatu nabo niho harangije niho nahise bahise banterera inda ese umupolisi yaragushutse yagufashe ku ngufu byagenze gute cyangwa nimusaza mufitanye umubano wihariye oya yarashutse hari inzoga ubu narayimenye namenye ubwoko bwayo kubera kuzibona yitwa konyage yarashutse nyine akajya yisuka nyine mu karahuri nyine turayisangira ambwira ngo nifata ariko ngiye nkumva karakaze gake ariko nanone nkumva kararyoye ndanwa nyine biza kurangira nyine nkangutse nisanze nyine byabirangije twayarangije kufata arangije arambwira ati nta kibazo byabayeho ariko banza wige nta kibazo uzagira soso ndabizi kuri ipfubyi rwose nzagerageza ngumye nkufashe tuzanabana nawe yari umusore biza kurangira rero nawe senze nawe yagiye yaragufashije se ntabwo yigeze afashe bahise bamwimura bamaze kumwimura ntago na n'ubu ndongera kumubona ni umunsi nta makuru yawe nta makuru wenda we nimba ariho kubera ino minsi umaze umvugisha kuri radio wenda wasangana nambona kuko mbere nari gato cyane uri gato cyane akaba anyoberwa kuko mbere nari gato cyane
nari kamaneke rwose kadafatika ibyise byaje kuza gute nibyawe ne nakubwiye nyine ngo nokubera imana yagimbye uhishe nzi imana koko ese kubera iki ukunda kuvuga imana mu kanwa kanyu ariko mukaba mwica amategeko yanyu cyane cyane uko yavuze ngo ari amategeko yabikunda kwica ubu twabiganiye cyagiye ubundi kubera iki mukunda kuvuga imana imana murayizi muzi iki keneye urabona ntagaruko twica amategeko tutabizi tuba tubizi kuko hari itegeko rivuga ngo ntuzasambane ntuzifuze umugore wundi ubwo nange sinzifuza umugabo wundi ariko ayo mategeko nago tuyobewe ko ahari ariko turarenga tukayica kubera iki kwirengera kugira ngo ndamuke ndamuke memuke ndamuke bino bigano dukora nize ngaruka imaze kukugira kuvenda twabikora mu byo runaka yandaranwa kubona babara bakumisha cyangwa se baguhamagaye bari basanzwe bakuzi yandara kuko nta demere urabona tanze yana no kwagize gucika bayitanze ubu ngubo tubwire nize ngaruka byakugize ezabayeho ntabo bavandimwe nyine bo mu miryango barampamagaye banje bambwira ngo nabashebesheje hari nabandi bantu nyine bambonaga nyine gutya barambwira ngo nabasebesheje hari n'undi muntu wanteretsaga nyine atazi ko ndi indaya urumva nabukuraga nihishe nawe arangije arambwira ati burya nari narayobye byagenze urumva byagenzeho ingaruka nyinshi Sophie turumva ubu ngubu we ku ruhande rwawe byenda ari byo wanyuzemo byinshi cyane bitandukanye uyu munsi wabasha kubaka urugo rugakomera warwubaka mu buhe buryo kugira imana impaye urugo narwubaka ahubwo nuko nyine hari abantu baba batekereza bakavuga ati se umuntu wakoze uwa mwuga w'uburaya awureka n'ubundi najya njya ku kazi naza nkasanga n'ubundi yigiriye mu bagabo ariko jyewe imana ingiriye neza ikampa nk'umugabo narwubaka rukanaramba none se ubu ntihariho abakobwa bakoraga umwuga w'uburaya cyangwa abamama bawukoraga babonye abagabo bakubaka kandi kwaba rukomeye nkuko hari n'abandi batakoraga umwuga w'uburaya babonye abagabo bakubaka bikabananira ntabwo rwose dwananira narwubaka kubaka iki kugira ngo urugo rukomere niba ntarwo wigeze ntunabizi kugira ngo urugo rukomere bigenda gute genda umva kugira ngo urugo rukomere ari uko umuntu yaba uwo muntu mugiye kurushingana uwo mugabo yaba gukunda nawe umukunda urumva urwo rugo uriya mukundana nubwo mwaburara nta kibazo upfa kuba mukundana urumva uyu munsi urusha kugira mu rugo rwawe yenda uwo mugabo wubatse yenda tuvuge ufite abana batatu nuko bitubwiye yenda umukajyana mu rugo n'uwo mugabo mukazabyara n'abandi ku ruhande rwawe uyu munsi tuvuge hari ubuhamya runaka cyangwa se amateka y'umuntu aba afite yera nibyo baragiye anyura mu buryo bw'ubuzima bwe runaka bugiye bwihariye uyu munsi Sophia urumva ushobora kujya kwicara mu rugo rw'umugabo wenda wamenyeye n'abo bagabo benshi bagiye batandukanye urumva umugabo umwe ashobora kuvuga ati ngiye nshobora kuguhaza ku buryo nshobora kuguhaza ku buryo utazajya mu bandi ubwo urumva we yagira icyo cyizere gute bitera bati yenda hari abandi bagabo runaka bagiye bahura nawe wenda batandukanye nanjye urumva icyo kintu cyoroshye kivuga iki yego ntabwo icyo kintu ari wowe ukibajije wenyine nanjye ubwanjye ndakibaza nanjye ubwanjye ndibaza nkavuga ati se nk'umuntu wakoze umwuga w'uburaya noneho nkaba nawushyize no kwitangaza amakuru nk'ubu ngubu hari umugabo wanyizera akaba ya ngemba numva nta wanyemera nubwo njya mbitekerezaho cyane mba numva nta wanyemera kubera nyine reka rero ni izina ridahesheje icyubahiro niyo mpamvu ushaka kurireka ahubwo naboneraho saba imbabazi nk'umugore umugabo we yaba yarafashe amafaranga yiwe akayanzanira namusaba imbabazi kuko ni ukumusenyera naramusenyeye nkasaba imbabazi abayobozi ari ab'umutekano ari umudugudu ari n'inzego z'ubuyobozi zo hejuru nkazisaba imbabazi kuko nakoreye muri iki gihugu ibintu bitemewe kuko nari ndimo nkora ibintu biteza umutekano muke urabizi ko uhungabanyije umutekano ndabizi nubwo nawuhungabanyije mu ibanga ariko narawuhungabanyije hari uwo twaryamanaga ati ndagusanga umugore akagenda barwana urumva rero narawuhungabanyije kandi ari igihe biturutseho nuko rero njye niyo mpamvu ndimo ntabaza rwose imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ko yampa umuntu ungira inama akasengera yamara kusengera rwose ndumva nabuhoka urumva ushaka kujya muri itorero byanga bikunda cyangwa warusa gusengera ubundi wigeze usenga nasengeraga mu bagatolika ariko umuntu uwo ari wese kuko dusenga imana imwe
cyo shaka na masengesho cyo shaka ni inama naboneraho no kunavuga yuko rwose ntanze nimero yange sawo fasha bw'amasengesho cyangwa bw'inama ntango ntanze nimero yange kubwo kugira ngo abantu bamumagare bambaza ibyo busambanye oya ndimo ndabivamo ntago ndimo mbijyamo kandi wiyamaramaje namaramaje se tuvuge hari inama runaka wagira yenda nka badamu bubatse yenda bitwe nibishwa runaka wagihona yenda bagakunze ku bakwitwara nize inama wagira inama badamu bubatse nize inama wagira abagabo bafite ingo zabo kugira ngo bitewe nibyo wagiye ubona bigiye bitandukanye byanga bikunda mu myaka itanu maze hari experience wagiye ubona cyangwa se ubona ari bonye wagiye ubona bishobora kuba bituma hari ikintu gituma abagabo bashobora guta ingo zabo kimwe n'uko yenda n'abadamu bashobora kuba ibyo batuza bigatuma abagabo bata ingo zabo ku ruhande rwawe kano kanya ijambo ryawe niriye kugira ngo tuze no kuganira ibindi byinshi cyane ariko nibyo ngibyo nabyo byasobanutse kuko ikintu nabanza kuvuga hoho ntabwo umuntu musambana ngo mubure kuba mwageraho mubyarane musambana ubwa mbere mukorana mukoresha agakingirizo ariko mugeza kugeraho noneho mukaza gukoreraho iyo gukoreraho rero harimo risk nyinshi harimo umwana harimo indwara harimo byinshi urumva rero gihe wowe umugabo wagiye gusambana mu gasozi ukabyara mu gasozi byanga bikunda ntabwo ari akarabyo wafashe ngo utereke mu nzu bizagaragara kandi bizanamenyekana nk'urugero nabanza nkaniheraho nk'ubufite abana batatu kandi bose nabo bagabo batatu ntago ari umugabo umwe ngo rero nimba se muri abo bana batatu batari abo umugabo umwe ari abo bagabo batatu urumva nk'abo bagabo nk'abagore babo barabimenye bigenda gute hari uwabyihanganira akifata akihangana kugira ngo yubake ko ntago abanyuzwe mu mutima nimba ari ikintu kiryana no kugira mukeba biraryana cyane base abana bo barahari barabemera barahari umwe ni umwemera abandi ntago babemera umutoya umwana mutoya papa wiwe rwose sinzi uburyo nabivugamo aramwemera kanya gato akandi kanya gahakana ubwo undi rero wa kabiri wewe rwose nta na gato yo nabimubwira ashaka kuguma iya mwana rwana nabashaka no kubyumva wowe se nkabaye kandi nawe ni umugabo wubatse bose bose ubazi ubabona gutyo ndababona gutya bamwe bo ni nabahani utumba babiri nabahani itumba undi ni uw'ingoma urumva ni ibiro runaka bigiye birambuye kandi bigiye bitandukanye ariko yenda tuvuge ko nagusabaga izo nama runaka ushobora kugira abantu ubundi abadamu dukurikije kano kanya bakora iki kugira ngo iyi gahunda z'ingo zabo zibashe kugenda zikomere izo nama nabagira nabagira inama yo gufata neza abagabo babo kuko ndumva umugabo wabamufashe neza ataguca inyuma ntabwo yabikora pe kuko abagabo ni abantu baba bashaka gufatwa neza kurusha uko ufata umwana we aba bikeneye kurusha uko wafata neza umwana kandi ubwo ntabwo waba bamuhaye keya ngo mwite habone kumwitayeho umugabo ngo aguce inyuma buraya natwe tujye dukomeye urusyo dukome n'ingasire ntabwo umugabo yajya gusambana nta kintu yabuze urumva bayakibuze ntako se tutagize abagabo bavuga bati ntako tutagize ngo banyurwe ariko banze kunyurwa abagabo hari abadamu bashobora bati ntako nagira ngo umugabo anyurwe ariko ntashobora kunyurwa ajya areba neza buriya hari akantu kaburamo azarebe neza nareba neza akagashyiramo bizakunda kandi ajya anagerageza no kunasenga kuko na dayimoni w'umusambanyi yirirwa acaracara abo bagabo bo urababwira iki uyu munsi kuko nk'uko vuba hari abashobora kuba batanyurwa tuvuge n'urugero nk'uko twabivuze abo bo inama ubagira ni iyihe bitewe n'ubwo buzima ugenda ubona n'ibyo bintu bitandukanye wagiye ubona kugira ngo urusheho gusobanuka neza abo bagabo inama rero nabagira kubera ko iyo ukabeshi urugero ni kuri jyewe nimba se umuntu ashobora kumushobora kuryamana yaba byarangiza havuyemo n'uwo mwana ntanamwemere genda umva nabagira inama zo kwifata bakigumira mu rugo rwabo bakijya biryamanira n'abagore babo umugore yanamubwira ngo aratwite nyine akamenya ko ari iyiwe kuko n'ubundi se kajya gusambana no mu gasozi wamubwira ati ndatwite ati n'ubundi uri indaya ni igihe nyine kurongora n'ubundi igihe nabagira inama zo kwigumira mu ngo zabo bakumvikana n'abagore babo ibyo bintu bakabireka
Sofi, urumva wamaramaje neza ku buryo uyu munsi nta kindi kintu runaka wazongera kubonamo uvuga ati nagiye hariya hirya nagiye hariya hirya cyangwa se wafatiye ikintu runaka kuko uyu munsi tuvuge wamaze kuba kimenya bose bitewe n'uko uri ahantu abantu bose bashaka kureba baba bari hanze y'u Rwanda n'abari mu Rwanda bo ni nka kano kanya babana kubona uyu munsi ushobora guhamiriza abantu dukurikiranye ko icyo kintu kizigira kibaho ntabwo kizigira kibaho ni nacyo cyatumye nanjye shaka abaterankunga b'amasengesho n'ibiganiro bakananganiriza nanjye nzajya ngerageza igihe nzajya mba ngiye nko guteshuka nzajya nibuka twatuganira abantu bagiye bampa za nama abantu bagiye bampamagara bampa nzajya guteshuka nzajya mpita nzibuka ntabwo bizigira bibaho ni se nama wagira abana b'abangavu b'abakobwa bato bakizamuka bora nibyo byago byo kutagira imiryango kutagira aho baguhohoterwa mu miryango yabo cyangwa guhohoterwa n'abantu ku giti cyabo bigatuma indi miryango runaka ishobora kubatererana bavukamo cyangwa se barererwamo bakaza kwisanga bageze mu mwuga w'uburaya abo bana bo urabagira izihe nama bitewe n'aho ugeze nibyo wabonye bikariho byabara nk'urubura no kugira ngo bagire inama nyabana nabagira inama kubera yuko ugabura ntago ari mwiza buraya ajya no kwisabira akazi ko mu rugo akaba ariko yikorera hari n'igere kujya gukorera umuntu akaba kubera n'umwana mwiza yabona ukiri muto akagusubiza mu mashuri hari abantu benshi bagiye biga kandi batararihiwe n'abavyeyi babo baragiye barihirwa n'umuntu akagenda agiye kwaka akazi kuno leta ivuga ati umwana utujuje imyaka 10 n'ingahe najye mu ishuri babasubize nibabajyane mubaje mu mashuri aho kugira ngo amusubize muri bwa buzima bubi yagiye ahunga akamuri ishuri akiga kamerwa neza barahari beshi uyu munsi yenda urashima na uravuga uti yenda hari ibyo nshaka ku ruhande rwawe se ujye utekereza nk'umunyi gufata nk'umunyi ukisengera ukavuga ati ibi bintu ni iki byose cyane ndasenga mfata umwanya nkasenga nkasengera nk'ikintu nkavuga ati Mana nyagasani no kugira ngo ibintu birorere nuko wabigenza gutyo kabigenza gutyo kabigenza gutya nkasenga pe cyangwa nkabana nafata ga telefone nkacuranga indirimbo z'Imana nkazibyina kandi nkumva ndi mu munyenga hari jambo se dusoza wagenera abantu badukurikiranye kano kanya nk'ubutumwa cyangwa se niba ari ikintu runaka mva kikuri ku mutima yaba ari mashimwe yaba ari iki kintu kiri ku mutima wa kano kanya kugira ngo dusoze ariko n'abantu badukurikiranye icyo kintu nabo bagisigarane muri bo ikintu cya mbere kende ku mutima soso nkunda gushima ndacyashimira wa muntu simuzi sinzi ngo ninde kandi namwe nkabashimira mwe babigejejeho namwe mukemera mukivuna reba nta moto ziri gukora reba nta modoka ziri gukora ariko mukemera mukivuna mukavuga ati reka tubibashyikirize mwese ndabashimira nkongera nkashimira n'abantu mwazanye kubiduha nabo ndabashimira icya kabiri rero nongeye gushima yuko Imana iri kungirira neza mu mutima wanjye nkumva ko nakizwe ibintu nkabireka nkumva ko buri Imana igira inzira nyinshi nkumva ko Imana ishobora gukoresha izindi nzira ikaba yampuwe umutware nanjye nkadamarara nk'abandi ba mama Imana ndagushimira ibintu byose Imana ugenda udukorera nkongera nkanashima nuko twamenyanye tutaza kumenyana na nubwo mba nzi ko ubusambanya ari soni cyane kuko narabikoraga ariko nkabikora nihishe bamwe nkabacanga ntibanabimenye bamwe bakanantereta ngo bangire umugore mbacanga batabizi ariko ubu ngubu kubera ko byagiye ku mugaragaro ntagaruriro bigifite niyo mpamvu gahunda ni ugukizwa mpisemo gukizwa Imana ikugirire neza kandi hari umuntu udukurikiranye wumva kugira inama cyangwa se agufasha gusenga ariko by'umwihariko ngire ngo ni umuhamagare ari igitekerezo cyangwa se inama ugiye kumugira ni umuhamagare nyaboneka ugiye kumusubiza iyo yaturutse Sofia rero uyu munsi yari murashobora kwibaza ufite ahantu bazi hari umutungo ugira hari ubutaka ugira ese iwanyu haracyabaho kugira ngo n'icyo kintu tukimenye nacyo icya mbere cyo imitungo y'iwacu data wacu ni nkaho yayigaruriye urumva nta muntu uyikurikirana no mu cyariri azashiri nta kintu n'ubundi nubwo wanagenda bakanahaguha se nta n'ukugurira wahabona ni mu mashyamba na amashyamba ni ibihuru nta hantu nyine hatafite intuza tu nta mafaranga ahari aho mba rero naho iyi korona itarateye nyine nakoraga uwo mwuga w'uburaya nkahishyura amafaranga 20,000 ariko noneho ubu ngubu umwuga w'uburaya warahagaze kandi ikindi ndashaka no kureka iyo Mana singiye kwambaza urashaka cyangwa wawuretse na ndi mu nzira natangiye
yo utangiye guhinga ntabwo hituturi kivi bigenda biza gahoro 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 kuko akakanya ntabwo nkubwiye ngo ubakakanya ndamara maje burundu geneza nama na ya masengesho bakafasha nuko nyo mpamvu ndi kukubwira ngo ndi mu nzira ntabwo nagezeyo ndimo ndagenda ndimo ndajya mu gakiza ntabwo nagezeyo kiza ko nta nura namamagara ngabe yanambwira ati utangiye gukizwa habiza imbogamizi urumva ntazo nzi ntabwo nzi nimba munakirirwa haba imbogamizi cyangwa ntazi haba kandi zishobora kuba zihari kubera yuko satana abuze umugaragu we satana ararakara abuze umugaragu we urumva rero ziraza sin nta nubwo rero zishobora ziraza kuza ngo ziraza ubwo rero aba nashimira nyine kandi wabambajije akantu kaho mvuka mvuka nabanjije kukubwira hejuru yuko data wacu yahigaruriye aho mba nakoraga umwuga w'uburaya nkahishyura 2020 ubu none ntayo baranagira bati hari umugabo nyine ucunga aho tuba twamwita nka manager kare yatubwiye ngumva ngo numvise ngo baraza kuvuga ijambo rya nyuma ngo nimba tugomba gufungura cyangwa tutagomba gufungura ati bafungura muhita munyishyura mutanyishyura ko kanya muhita musoka ndabunga te se ko twaye dufungiranye turi mu nzu ari guma mu rugo ubundi ubwo ngubwo twayabona ati rero ti kuko uko kwezi kugiyemo ntago mwakunyishya ubwo uko kwezi ni priyave nyine muhita mwigendera urumva birakomeye nimubona kugura ati ni barekuri uyu munsi ejo ntuhita uyampa uzahita umvira mu nzu uhita ugenda ujye gushaka ahandi urumva ntabwo ari ibintu byoroshye numva nasenga rero nasenga kuko Imana igira byose bitekerezo birese bigenda se nawe murakoze ese reka tubashimire rero abantu twaba turi kumwengere ngo byinshi cyane yabivuze mwabyumvishe hari ibyo mwumvise bishyashya hari ibyo mwumvise bitandukanye ushobora kumva udasobanukiwe ariko ni akanya keza kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa ibintu byinshi cyane aho muri uri mu Rwanda uri hanze komeza udushyigikire kora subscribe ku Manuro TV kandi mbifurije amahoro mu byo mukora byose kandi Imana ikomeze kubagirira neza tuzakomeza kubana waduhamagara kuri nimero zacu kwatumura igitekerezo ko twakora ibiganiro kuba dusangiza ubuhamya amakuru ibintu bigiye bitandukanye kugira ngo tushobore kugenda dusangira amakuru mu bigiye bitandukanye kandi mukomeze kwirinda mugume mu rugo gukaraba intoki sabire n'amazi meza kwambara udupfukamunwa ibintu byose kandi Imana ibahe umugisha. Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.